Umunsi umwe umusore yabajije umugabo w'umunyabwenge ibanga ryo kugera ku ntsinzi, maze uwo mugabo w'umunyabwenge amwumva yihanganye, yumva ikibazo cy'uwo mugabo, maze amubwira ko bazahurira ku kagezi kari hafi aho mu gitondo gikurikiye. Bukeye bw'uwo musore yaraje koko, maze uwo mugabo w'umunyabwenge amusaba ko bajya mu mazi. Uko bigiraga imbere amazi yagendaga amugera mu ijosi. Gusa uwo musore yaje gutungurwa n'uko uwo mugabo w'umunyabwenge yamwibije muri ayo mazi. Uwo musore yarakubititse cyane kugira ngo arebe ko yava muri ayo mazi, akoresha imbaraga ze nyinshi. Gusa uwo mugabo w'umunyabwenge yari afite imbaraga anakomeye cyane, kugeza ubwo uwo musore yari atangiye kumera nkeri. Maze uwo mugabo w'umunyabwenge akura umutwe w'uwo musore mu mazi. Uwo musore yarahumagiye cyane aranahumeka, maze uwo mugabo w'umunyabwenge aramubaza ati: "Ni iki wumva gushaka cyane cyane igihe umutwe wawe wari uri mu mazi?" Umusore aramusubiza ati: "Umwuka." Uwo mugabo w'umunyabwenge arongera aramubwira ati: "Iryo ni ryo banga ryo kugera ku ntsinzi. Nushakisha intsinzi bubi na bwiza nk'uko wageragezaga gushaka umwuka igihe wari uri mu mazi, niko koko uzayigeraho, nta rindi banga rihari." Tugushimiye wowe ukomeje gukurikirana ibiganiro binyura kuri Mushatsi TV. Tukwibutsa gukanda subscribe no kubisangiza inshuti zawe ukora share, ahari nazo byazigirira akamaro.